Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kira mahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi ni umunsi wa kabiri mu minsi itatu twiyemeje gushimira Imana ko yadukijije abahamoni ikabatsemba burundu tukaba turi mu gihe cy'ibyishimo. Haleluya. Imana yadukijije abahamoni yo kabyara ibatuvana imbere maze ntibatunogoramo amaso, nyamara kandi barabishakaga, bari babigambiriye rwose, ariko Imana yaratwimanye. Haleluya. Abahamoni rero cyangwa se abahamori ni abantu batwanga, ni abantu batugirira nabi, ni abantu bashaka kutuyobora ariko batuyoboresheje igitugu ndetse cy'inabi, kuko twarababonye icyo bashakaga gukorera Abayisiraheli. Ndashima Yesu rero ko yadukijije abahamoni, ndetse tukaba turi kugenda dushima ko yabadukijije. Ubu twafashe isengesho ryo gushima. Hari abavandimwe benshi cyane muri kunyohereza amashimwe muti isengesho ryo gutsinda abahamoni ryatugiriye umumaro, kandi n'ubuhamya bwinshi burahari. Muvandimwe wanjye nkunda, iri sengesho turi gukora nandi tuzakomeza gukora, tuzagenda tuyaronka mu buhamya bwinshi cyane kandi buzakomeza kubaka imitima yacu. Haleluya. Icyo nzi cyo nuko turi muri Yesu kandi twegereye aho Yesu ari, ntabwo tuzakorwa n'isoni rero. Haleluya. Yaravuze ngo ntawo mu banyiringira uzakorwa n'isoni. Amina. Ni isezerano yatanze, bityo rero tuzasohorezwa amasezerano kuko wadusezeranyije ari rutabeshye. Muvandimwe wanjye nkunda, uyu munsi wa kabiri tugiye gusengera gushima, nyine birumvikana, ku bw'iby'Imana yadukoreye tukabibona, amaso yacu akabibona, imitima yacu ikabibona, ariko gushima bikatunanira. Bibaho rwose ko Imana ishobora kugukorera ikintu ukakibona rwose, ukabona ko igutsindiye umuhamoni, ariko gushima bikakugora kubera impamvu zinyuranye. Muvandimwe wanjye nkunda rero, reka dufate akanya dutekereze kuri ibyo ngibyo Imana yadukoreye tukabibona ariko ntidushime, maze twumve ko uyu munsi ari umunsi wo gushima. Gira amahoro ya Kristo. Ndi umumararungu Marie Louise. Kazi te kama
ganzi teka dohara tukorata rambajira we mami wabami vojiri skimoma insengo ni manda rambajira we Ziteka dohora tukorata nyirikuzo we ridusha maje rihanitse dokomeya bituvuga nyirikuzo we Ziteka dohora tukorata ganziteka we mami wabami nyerengo moru gira watwiguranye ganziteka we Ziteka dohora tukorata. Hallelujah. Naganziteka umwami wabami yaradutsindiye adutsindira abahamoni. Naganziteka nasingizwe iteka naharirwe ibisingizo. Hallelujah. Hallelujah. Amina, aleluya, na harirwe ibisingizo, na harirwe amashimwe, na harirwe byose, amavi yose najye ku butaka, amupfukamire n'Imana, yarakoze, yadutsindiye abahamoni. Bari bakamije kutwica Yesu mwiza warakoze kutuneshereza ariko turi babi turabana babi waratsinze ntitwabibona ndetse ibihe binini ibyo twabonye ntabwo twagushimiye tubabarire nyagasani Yesu Yesu mwiza uyu munsi turi imbere yawe tuje kugushimira kubwa ibyo wakoze tukabibona rwose amaso yacu akabibona imitima yacu ikabyisobanuririra haleluya ariko gushima bikatunanira twarabibonye twarahize imihigo myinshi ngo nubikora tuzashima nuko bikoze turabibona ko wabikoze ariko ntago turahigura imihigo Yesu mwiza tubabarire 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 Yesu tubabarire maze twibutse imihigo twaguhigiye maze tuyihigure kuko uri Imana idutabara kandi katurengera muri byose dufashe guhigura Yesu mwiza duhe guhigura imihigo twaguhigiye igihe twari tubabaye igihe twari tunaniwe igihe byari bikomeye abahamoni batumereye nabi hari imihigo twahize ariko kuyihigura byaratunaniye
Yesu mwiza ndakwinginze utwibutse iyo mihigo utwibutse amasezerano twagize tukaba tutarayubahirije Yesu ndakwinginze kugira ngo twegere haleluya twebwe abagenzi bagana mu ijuru utwiyegereze utwereke aho twahize ntiduhigure Yesu mwiza utwereke uko wabigenje kandi twarabyiboneye twari twavuze ngo nuturinda tuzashima wanaturinze turacyariho ariko se ikibi yaduteje indwara zinyuranye aduteza ibigeragezo binyuranye gushima biranga Yesu mwiza twari twaravuze ngo nudukize izi ndwara tuzagushima indwara zirakira abana bacu nibazima ariko ntitwashimye Yesu mwiza urakubwira ati numpa kubaka urugo kama gukora ubukwe nzagushima ubukwe bwarabaye urugo rurubatse ariko gushima wapi Yesu mwiza hari benshi wagiriye neza mu buryo bunyuranye hari abo wahaye amashuri hari abo wahaye kugirirwa neza hari abo wazamuye mu ntera y'imishahara abo bose bati nubikora tuzagushima ariko byarabananiye Yesu mwiza hari abumvise inyigisho bati duhigiye ko tuzadufasha abana bo muri Trove Open Joy ibyo ngibyo babikoze amezi abiri kwa gatatu bararambika Yesu mwiza abo ngabo nabo nakanya ko kubakwereka tugushima ko watsindiye abahamori ariko tunagusaba ngo ubahe ubwenge bwo kwibuka ibyo bavuze igihe abahamori bari babahagaze imbere Yesu mwiza hari imihigo twakoze hari imihigo twagize ndagusabye ngo uduhe kuyihigura ndagusabye ngo uduhe udufashe utwibutse duhigure imihigo twahigiye Imana haleluya Yesu mwiza ibyo twahize dufashe kubihigura ibyo tutakoze uko bikwiye dufashe tugaruke mu nzira ikwiriye kandi Yesu ni wowe mbwira ni wowe ntaka ni wowe mfukamira buri gihe nta yindi mana iteze kuzabaho imbere yanjye haleluya ndabigusabye ndabigusabye ntihazagira ikishushanya nk'imana ngo yiyoboke nk'uko abayisraheli abakurambere bacu bagiye bayoboka imana z'inyamahanga kubera kimuntu intege nke ya za muntu zatumaga bapfukamira Bayali ariko twebwe ho twarakuyobotse Yesu twarakuyobotse ntabwo tuzapfukamira Bayali kandi uradushoboze kutagera naho Bayali Dawudi yaravuze ati ibyo bigirwamana byabo n'amajwe ati ngeho sinshaka no kwibuka n'amazina babyitirira sinshaka no kuzatamba ibitambo babitambirira Yesu ayo numva ndashaka no kumenya amazina yabyo kuko sinteze kuzabipfukamira umwami ni wowe mbwira ndi kumwe n'abagenzi bagana mu ijuru twese turi mu rugendo n'urugendo ruruhije muri iyi si y'uyu munsi ariko n'urugendo rushoboka kandi rwiza turagusabye ngo uruturindiremo maze Yesu nitugere iwawe uzaduhe kwakirwa neza mbigusabye mbikuye ku mutima anakira ishimwe riturutse mu mutima wanjye hamwe n'abavandimwe bose kubera ibyo wadukoreye tukabibona ariko gushima kugeza ubu bikaba byari byaratubereye ibibazo Yesu mwiza twumve Tiremo utwumve nyagasane Tiremo utwumve nyagasane Jambo ry'umunsi w'uyu munsi w'isengesho
turarisanga muri Zaburi ya 81 mudukubone Zaburi ya 80 indirimbo yo ku munsi w'ingando nimuvugirize impundu uhoraho imbaraga zacu nimuhimbaze Imana ya Yakobo ngaho nimuririmbe muvuze ishako mucurange inanga ijyanye n'iningiri nimuvuze impanda ku mboneko y'ukwezi no ku nzora yako umunsi wacu ibirori iryo ni itegeko muri Isiraheli ryashyiriweho n'Imana ya Yakobo itegeko yashinze inzu ya Yosefu igihe yibasiye igihugu cya Misiri ndumva imvugo idasanzwe ngo urutugurwe naruruhuye umuzigo n'ibiganza bye birekura agatebo igihe ntakambiye uri mu kaga ndagutabara ngusubiza nihishe mu bicu no mu nkuba nkugerageza ku mazi y'imeriba umva muryango wanjye nkuburire Isiraheli yabo washoboraga kunyumva iwawe ntihakabe Imana yindi ntugapfukamira Imana y'imvamahanga nduhoraho Imana yawe yakuvanye mu gihugu cya Misiri yasamure cyane umunwa wawe wasamure cyane umunwa wawe nzawuzuza nyamara umuryango wanjye niwumvise ijwi ryanjye kandi Isiraheli ntiyanyumvira nuko mbarekera ubugundire bw'umutima wabo ngo bikurikirire ibyifuzo byabo iyaba ari ku muryango wanjye wanyumvaga iyaba Isiraheli yagenderaga mu nzira zanjye mu kanya gato nakubita abanzi bayo ngacyamurira ikiganza ku bayirwanya abanga Uhoraho bagatangira kumukeza bagahora bakangaranye ubuziraherezo naho umuryango wanjye nkawutungisha ingogore y'ingano maze nkawuhaza ubuki bwo mu rutare niwe Mana yanjye reka mukuze niwe Mana ya data reka musingize zamama zuhora vandimwe mugenzi ugana mu ijuru nuko nabivuze mu kanya hari ibyo Imana yagukoreye kandi warabibonye hari ibyo wahize igihe warubabaye kandi ibyo wahigiye Imana yarabikoze ariko wowe ntago wabaye indahemuka nguhibure nkuko wari wemeye mu muhigo wahize uyu munsi rero ndagusengera kugira ngo wibuke guhigura uyu munsi turashima Imana yadutsindiye abahamori bari baduhagaze imbere igihe twahigaga burya twari turushye twari tunaniwe cyane twabonaga iby'isi byose byadusize twabonaga ibintu byadukomeranye nuko twiyemeza guhiga none ku Imana yasohoje isezerano twebwe twubahije icyo twavuze none ku Imana yabikoreye kwiyubahisha twebwe twarayubahishije muvandimwe nkunda aka ni akanya ko kugira ngo nawe ubitekerezeho ese nta sezerano wagiriye Imana utigeze usohoza
ese hari icyo ushinja imana kubyo yagusezeranyije itasohoje niba hari ibyo itasohoje ahanini byatewe n'ibyawe wowe wariyemeje ntiwasohoze isezerano ubwo rero iyo udasohoje isezerano mu by'ukuri uba ufunze n'andi masezerano cyo tukimenye bavandimwe wowe wari urushye cyane umwana yari arwaye se wowe se wari urwaye wari ufite ikibazo runaka cyari kikuremereye cyane avuga uti mana ibi ngibi nubinkize iri joro rigacya mana n'ukuri nzagira gutya iyo nzagira gutya niyo uyu munsi turi gusengera kandi uhoraho we yakoze ibyo wamusabye icyo gihe niyo mpamvu akubwira muri Zaburi ati numvise gusenga kwawe igihe unakambi uri mu kaga ndagutabara wo nuhoraho bikubwira kandi ibyo yaragutabaye yagukiza abahamoni ariko ntabwo wigeze uvuga uti mana waranyijije ngo ushime mana nubikora nzajya imbere y'abantu ushime ntabwo wabikoze mana nukiza runaka rwose nzabigira gutya ntabwo wabikoze jyeweho rwose uyu munsi ndi gusenga iri sengesho hari abavandimwe ngenda njye imbere ya Yesu nkamubwira nese nyagasani Yesu aba bavandimwe ntibabeshye hari abavandimwe babeshya hari umuvandimwe umwe wambeshye bituma njye imbere ya Yesu ndashima umuntu yarambeshye ndashima ntabwo ishimwe ryapfuye ubusa si icyo mvuga kuko Imana ishimwe ryose iraryakira ariko ikibazo nuko yamaze kubyemera ntabikore umuntu yarambwiye ati nzarihira wenda umunyeshuri mugurira amakayi ntiyabikora ariko ngene nashimye ko habonetse umuntu ugurira umwana ikayi n'urugero ntanze ubwo rero muvandimwe ngewe narashimye narangije umurimo wanjye wo gushima Yesu yabonye ko umutima wanjye wanyuzwe ariko wowe ntiwakoze icyo wari wemeye ngo rero nakaga kuri wowe none wambwira Yesu numvaga ndimo gusenga kandi mbabaye cyane ndavuga numva rero nyagasani Yesu nuri hamuvandimwe nkamuvuga amazina ni n'ukuri yarahemutse ni nawe ntuzamusohoreza amasezerano rero numva ijwi rimbwira ngo tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira baducumuyeho rero nkajya mbwira Yesu ntiko se Yesu igicumuro cye koko buriya kigali ni icyanjye ariko Yesu akambwira ati tujye tubabarira tujye tworoherana gusa iyo nanone umuntu abivuga gutyo ntagomba nshaka kugira ngo ntiducirane urubanza kuko turacyahumeka abavandimwe ahubwo mbagira ngo twikebuke wibuke icyo wowe warasezeraniye umuntu waba utarasohoje wumve ko ari igihe cyo kugisohoza icyo nicyo nshaka kukubwira muvandimwe sohoza icyo wasezeraniye Imana ku muvandimwe wawe se ku nshuti yawe se ku itorero urukwa cyangwa kuri kiliziya yawe usengeramo paruwase santarari uti Imana nugira gutya nanjye muri santarari nzakora ikintu iki n'iki ariko ntugikore aho waba warahigiye hose umuhigo waratanze wose ubu ni umwanya wo kugira ngo ubitekerezeho uwuhigure rero uyu munsi tugiye gukomeza gushima Imana kubw'ibyo yadukoreye tukabibona rwose amaso yacu akabibona ndetse n'imitima yacu igasobanukirwa ko ari bya bindi twasengeye ariko gushima nk'uko twari twabyemeye bikabyaratunanije rero muvandimwe fata akanya urebe aho watsinzwe kuko harahari wibuke ko wababaje Yesu maze umusabe imbabazi muri ishapure ibikomere bya Yesu Isengesho ryo kwiyambaza ibikomere bya Yesu Kristo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina ikamba ry'impuhwe z'Imana Yesu wanjye Mana mucunguzi wacu tugirira impuhwe kandi uzigirire n'isi yose Mana nyir'ubutagatifu Mana y'imbaraga Mana ihoraho tubabarire kandi ubabarire n'isi yose Yesu wanjye
duhinema n'impuhwe zawe mu makuba turimo kandi udutwikiriza amaraso yawe matagatifu dawe mani horaho turakwinginze tugirire impuhwe ubigiriye amaraso y'umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo ku masaro 10 ishapu isanzwe bavuga aya magambo Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu naho ku masaro ya mibukiro bakavuga bati dawe mani horaho ngutuye ibikomere bitagatifu by'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo bikize roho zacu tugire rero gutangira kurisengeramo duhereye kwiyibukiro rya mbere ari naryo ritangira nyine ishapuri dawe mani horaho ngutuye ibikomere bitagatifu by'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo bikize roho zacu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu dawe mani horaho ngutuye ibikomere bitagatifu by'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo bikize roho zacu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ugirira ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu dawe mani horaho ngutuye ibikomere bitagatifu by'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo bikize roho zacu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ugiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu Yesu wanjye tubabarire kandi tugirire impuhwe
ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Dawe Mani horaho ngutuye ibikomere bitagatifu by'umwami wacu Yesu Kristu kugira ngo bikize roho zacu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Dawe Mani horaho ngutuye ibikomere bitagatifu by'umwami wacu Yesu Kristu kugira ngo bikize roho zacu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu wanje, tubabarire kandi tugirire impuhwe ubigiriye ibikomere byawe bitagatifu. Yesu arambwira ati, mwana wanjye, ni koko narababaye, ngukire uve mu rupfu rubi ujye mu buzima bw'ubugingo. Naciye urwo gupfa nzirakarengane, niki nakoze ngo ngukize? Yesu warakoze, Yesu warakoze, Yesu warakoze. Yesu warakoze.
isengesho rya Bikira Mariya w'ikibeho. Bikira Mariya nyina wa Jambo, mubyeyi w'abamwemera bakamwakira, dore twishyize imbere yawe tukurangamiye. Twemera ko uri kumwe natwe nk'umubyeyi mu bana be, nubwo tutakubonesha amaso yacu y'umubiri. Wowe nzira nziza igeza kuri Yesu Kristo umukiza, tugushimiye ibyiza byose tugukesha mu kubaho kwacu, cyane cyane kuva ubwo mu kwicisha bugufi kwawe wemeye kwigaragariza ikibeho by'agatangaza mu gihe isi yose yari ibikeneye cyane. Komeza duhe urumuri n'imbaraga tubashe kwakira uko bikwiye ubutumwa bwawe. Udushishikariza guhinduka no kwihangana no kwihana, ngo tubeho dukurikiza ivanjiri y'umwana wawe. Dutoze gusenga nta buryarya no gukundana nk'uko yadukunze, maze nk'uko wabisabye duhore turi indabo nziza zihumurira bose na hose. Bikira Mariya umunyabibabaro, duhe kumva agaciro k'umusaraba mu buzima bwacu, maze ibyari bibuze mu mibabaro ya Yesu Kristo tubyuzurize mu mibiri yacu, tubigirira umubiri we ari wo Kiliziya. Nuko niturangiza urugendo rwacu hano ku isi, tuzabane namwe mu ngoma y'ijuru ubuziraherezo. Amen. Ikibeho hani wacu wadusabye gusenga kwihana no kwisubiraho, kugira ngo tudahanwa. Mubyeyi mwiza duhorana, mubyeyi umukiza wacu, mubyeyi utadutenguha, mubyeyi Mariya. Isengesho ryo kwiyegurira Bikira Mariya. Mariya mubyeyi w'Imana, muhesha n'Imana umugabe kazi w'ijuru n'isi, urukundo ngufitiye nirwo runteye kukwegera nonaha. Kuva uyu munsi ndakwihaye nkweguriye umubiri wanjye na roho yanjye n'umutungo wanjye wose. Nkwihanye ibyishimo byuje umutima ngo nkubere umwana n'umugaragu. Ndakwihaye wese ngo ungenze uko ushaka. Ndakwinginze wemere ubane nanjye, maze unyigishe kwakira Yesu mu mutima wanjye. Bana nanjye unyigishe inzira yo kwiyoroshya n'iy'urukundo. Mubyeyi nkunda, ngusezeranyije guhora nkumvira. Ndashaka kwirinda icyaha nkomeje kugira ngo ntazagushavuza. Niyemeje gutunganya amategeko y'umwana wawe, kandi niyemeje gukurikiza inama ivanjiri ngira. Ariko rero mubyeyi ugira ibambe, uzi intege nke zanjye, ngusabye kumba hafi igihe cyose kugira ngo ntere imbaraga nshobore gutunganya uwo mugambi. Mu byishimo n'amahirwe nzagumya kugusingiza, mu byago n'amakuba nziringira ubuvugizi bwawe. Ndakwiyeguriye mubyeyi, kandi nkwemereye kugira ubuziranenge n'ubupfura
ubutabera n'urukundo rukomeye muri bagenzi banjye. Wowe washyingujwe inema gutuye abakristu bose kugira ngo ubuziranenge bwawe buhore bubavugurura. Mubyeyi w'umukiza, nizigiye impuhwe ugirira abana bawe. Urandongera imbabazi kandi uzangoboke ku munsi w'urupfu, maze uzambere inzira igeza aho umwana wawe yateguriye abamwemera bose. Amina. Mari wa data wa samo tajiri nenge avoka no bwiza bugota tsimbe beninyoma ubigitego mubano Maria mwamikazi w'ijuru n'isi. Maria uri mwiza uzirinenye. Maria tugukunde urabikwiriye. Maria Bikira Maria umubyeyi mwiza, adufasha gutanga amashimwe, adufasha gushima, twaba twabibonye tugashima, twaba tutabibonye ngo dushime, twaba twanabibonye tukirengagiza gushima. Bikira Maria arahatobera nk'umubyeyi wacu. Dukomeze tumwiyambaze, turahirwa twe twamumenye. Ariko twabagukunda tuzi agaciro kawe, mubyeyi ubasumba komeza uduhakirwe, mo uturengere. Ndakuramutsa Maria, uje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria, uje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Bikira Maria mubyeyi udutegeka, ndakwihaye rwose, ngaya amaso yanjye n'amatwi yanjye n'ururimi rwanjye, ndakwihaye rwose ngira ngo nkwereke ko ndi uwawe. Mubyeyi w'imico myiza, kuko ndi uwawe, undinde, undengere, ungira icyo wigengaho. Amina. Mubyeyi mutagatifu w'Imana, turaguhungiraho ngo turengere, ntusubize inyuma amaganya tukuganyira mu bukene bwacu, maze amakuba duhoramo yadukize. Mubikira usanga mu cyubahiro, ukwiye gusingizwa. Amina. Bikira Maria nyirimpuhwe, wibuke ko nta wigeze kumva ko washubije inyuma waje aguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire, nicyo gituma nkwizera. Ndakugana nkuganyira umpagarire ko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Bikira Maria utarasama mu cyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi wa Kibeho, udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.